Zaburi igice cya 16 umurongo wa mbere. Mikitamu ya Dawidi. Mana undinde kuko ari wowe mpungiraho. 2. Nabwiye Uwiteka nti ni wowe mwami wanjye, nta mugisha mfite utari wowe. 3. Abera bo mu isi nibo mfura nishimira bonyine. 4. Ibyago n'amakuba by'ababurana Uwiteka izindi mana bizagwira. Amaturo yazo y'amaraso sinzayatamba, kandi amazina yazo sinzayarahira. 5. Uwiteka ni we mugabane w'umwandu wanjye n'uw'igikombe cyanjye, ni wo ukomeza umugabane wanjye. 6. Ubufindo bwatumye imigozi igerera ubugabane ahantu heza, ni koko mfite umwandu mwiza. 7. Ndahimbaza Uwiteka umujyanama wanjye, ni koko umutima wanjye umpungura nijoro. 8. Nashyize Uwiteka imbere yanjye iteka, kuko ari uburyo bwanjye sinzanyeganyezwa. 9. Nicyo gituma umutima wanjye unezerwa, ubwiza bwanjye bukishima, kandi n'umubiri wanjye uzagira amahoro. 10. Kuko utazareka ubugingo bwanjye ngo bujye ikuzimu, kandi utazakundira umukunzi wawe ko abona kubora. 11. Uzamenyesha inzira y'ubugingo, imbere yawe niho hari ibyishimo byuzuye, mu kuboko kwawe kw'iburyo hari ibinezeza iteka ryose. Zaburi ya 17 umurongo wa mbere. Gusenga kwa Dawidi. Uwiteka umva iby'ukuri byanjye, tyariza ugutwi gutaka kwanjye, tegera ugutwi gusenga kwanjye kudaturuka mu minwa iryarya. 2. Urubanza rwanjye ruturuka imbere yawe, amaso yawe areba ibitunganye. 3. Wagerageje umutima wanjye, warangendereye nijoro, warantase ntiwambona umugambi mubi, namaramaje kudacumuza ururimi rwanjye. 4. Ku by'imirimo y'abantu kwitondera ijambo ry'iminwa yawe, niko kumva kwirinda inzira z'abanyarugomo. 5. Intambwe zanjye zikomeza mu nzira zawe, ibirenge byanjye ntibinyerera. 6. Mana ndakwambaje kuko uri bunsubize, ntegera ugutwi wumva ibyo mvuga. 7. Erekana imbabazi zawe zitangaza, wowe ukiza abakwiringira, ababahagurukira ubakirisha ukuboko kwawe kw'iburyo. 8. Undinde nk'imboni y'ijisho, umpishe mu gicuku cy'amababa yawe. 9. Umpishe abanyabyaha banyanga, nibo banzi banjye bashaka kunyica bangose. 10. Bakize imitima yabo, akanwa kabo kabavugisha iby'ubwibone. 11. None bagose intambwe zacu, baduhagiye amaso kudutsinda hasi. 12. Ahwanye n'intare ifite ipfa ry'icyo yafata, nk'umugunzu w'intare wubikira mu bico. 13. Uwiteka haguruka, umugaragara imbere, umutsinde hasi, ukize umutima wanjye, umunyabyaha uwukirisha inkota yawe. 14. Uwiteka ukize abantu, uwukirisha ukuboko kwawe, nibo bantu b'isi, bafite umugabane wabo muri ubu bugingo. Inda zabo zihaze ubutunzi bwawe, bahaga abana b'abahungu, ibintu byabo bisigare babisigira impinja zabo. 15. Njyeho nzareba mu maso hawe nkiranuka, mu ikanguka ryanjye nzahaga ijisho ryawe. Zaburi igice cya 18 umurongo wa mbere. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni ya Dawidi, umugaragu w'Uwiteka, wabwiye Uwiteka amagambo y'indirimbo ku munsi Uwiteka yamurikije amaboko y'abanzi be n'aya Sawuli ati. 2. Ndagukunda ni wowe mbaraga zanjye. 3. Uwiteka ni igitare cyanjye n'igihome cyanjye kinkingira n'umukiza wanjye, ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho, niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire. 4. Nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. 5. Ingoyi z'urupfu zarangose, imyuzure yo kurimbuka yanteye ubwoba. 6. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. 7. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye, yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo natakiye imbere yayo biyinjira mu matwi. 8. Maze isi iratigita ihinda umushyitsi, imfatiro z'imisozi nazo ziranyeganyega, zitigiswa n'uburakari bwayo. 9.
umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo uratwika, havamo n'amakara yaka. 10. Imanura ijuru iramanuka, umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. 1. Iguruka ihetswe na kerubi, igurukishwa vuba n'amababa y'umuyaga. 12. Umwijima iwugira umwihisho ku bihema ryayo riyigose, umwijima n'ibiremeshwa amazi, ibicu bikomeye byo mu ijuru. 13. Ubwiza burabagirana buri imbere yayo, butuma ibicu byayo bikomeza bigenda, hakagwa urubura n'amakara yaka. 14. Kandi Uwiteka ahindisha inkuba mu ijuru, usumba byose avuga ijwi rye, hagwa urubura n'amakara yaka. 15. Arasa imyambi ye atatanya abanzi banjye, niyo mirabyo myinshi irabirukana. 16. Maze ubutaka bwo hasi y'amazi buraboneka, imfatiro z'isi ziratwikururwa kubwo guhana kwawe Uwiteka, kubw'inkubi y'umuyaga uva mu mazuru yawe. 17. Uri mu ijuru, urambura ukuboko uramfata, unkura mu mazi yisanzuye. 18. Ankiza umwanzi wanjye ukomeye, n'abanyangaga kuko bandushaga amaboko. 19. Bari bantanze imbere ku munsi w'amakuba yanjye, ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingirizo. 19. Bari bantanze imbere ku munsi w'amakuba yanjye, ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingikirizo. 20. Abinkuramo anshyira ahantu hagari, yankijije kuko yanyishimiraga. 21. Uwiteka ngororeye ibikwiriye gukiranuka kwanjye, nk'uko amaboko yanjye atanduye niko yangiriye. 22. Kuko nitondeye inzira z'Uwiteka, kandi ntakoze icyaha cyo kureka Imana yanjye. 23. Kuko amateka yayo yose yari imbere yanjye, kandi amategeko yayo ntayakuye imbere yanjye. 24. Kandi nabanaga nayo ntungana, nirinze gukiranirwa kwanjye. 25. Nicyo cyatumye Uwiteka nyitura ibikwiye gukiranuka kwanjye, ibikwiye kutandura kw'amaboko yanjye mu maso ye. 26. Ku munyembabazi aziyerekana nk'umunyembabazi, kutunganye aziyerekana nk'utunganye, kutanduye aziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi aziyerekana nk'ugoramye. 28. Kuko uzakiza abacishijwe bugufi, ariko amaso yibona uzayasubiza hasi. 29. Ni wowe ukongeza itabaza ryanjye, Uwiteka Imana yanjye niwe umurikira umwijima wanjye. 30. Kuko ari wowe umpa gutera umutwe w'ababisha, kandi ari Imana yanjye, umpa gusimbuka inkike z'igihome. 31. Inzira y'Imana itungana rwose, ijambo ry'Uwiteka ryaravugutiwe, ni ijambo rikingira abamwumviraho bose. 32. Ninde Mana utari Uwiteka, ninde gitare kitari Imana yacu? 33. Niyo Mana inkejeje imbaraga, igatunganya inzira zanjye. 34. Niyo ihindura ibirenge byanjye nk'iby'imparakazi, impagarika ku misozi yanjye. 35. Yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. 36. Kandi wampaye ingabo inkingira, ariyo gakiza kawe, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira, ubugwaneza bwawe bwanteye ikuzo. 7. Intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyereye. 38. Nirukanye ababisha banjye mbageraho, sinagaruka batarimbutse. 39. Narabamenaguye ntibabasha kubyuka, kandi baguye munsi y'ibirenge byanjye. 40. Kuko wankenyereje imbaraga kurwana, abampagurukiye bakantera warabagomoreye. 41. Watumye ababisha banjye bampa ibitugu, kugira ngo ndimbura abanyanga. 42. Watakambye ntihagira ubakiza, batakiye Uwiteka ntiyabasubiza. 43. Maze mbasya nk'umukungugu utumurwa n'umuyaga, mbaribata nk'ibyondo byo mu nzira. 44. Wankijije imirwano y'abantu, wangize umutware w'amahanga, ishanga ntigeze kumenya ryarankoreye. 45. Bumvise inkuru yanjye uwo mwanya baranyoboka, abanyamahanga barangomokeye baranshyeshya. 46.
abanyamahanga babaye imihonge, bava mu bihome byabo bahinda imishyitsi. 47 Uwiteka uhoraho, igitare cyanjye gihimbazwe, Imana y'agakiza kanjye ishyirwe hejuru. 48 Niyo Mana imporera, ikagomerera amahanga nkayatwara. 49 Akiza ababisha banjye, ni koko unshyira hejuru y'abampagurukira, unkiza umunyarugomo. 50 Nicyo gituma Uwiteka nzagushima mu mahanga, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. 51 Aha umwami yimitse agakiza gakomeye, akagira imbabazi uwo yasize, ni Dawidi n'urubyaro rw'iteka ryose. Zaburi ya 19 umurongo wa mbere. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. 2 Ijuru rivuga icyubahiro cy'Imana, isanzure ryerekana imirimo y'intoki ze. 3 Amanywa abwira andi manywa ibyayo, ijoro ribimenyesha irindi joro. 4 Nta magambo cyangwa ururimi biriho, ntawuvuma ijwi ryabyo. 4 Nta magambo cyangwa ururimi biriho, ntawumva ijwi ryabyo. 5 Umugozi ugera wabyo wakwiriye isi yose, amagambo yabyo yageze ku mpera z'isi. Muri ibyo yabambiye izuba ihema. 6 Rimeze nk'umukwe usohoka mu nzu ye, ryishima nk'umunyambaraga, rinyura mu izina ryayo. 7 Riva ku mpera y'ijuru rikagera ku yindi mpera yayo, nta kintu gihishwa icyokere cyayo. 8 Amategeko y'Uwiteka atungana rwose, asubiza intege mu bugingo. Ibyo Uwiteka yahamije nibyo kwizerwa, bihumuswa ubwenge. 9 Amategeko Uwiteka yigishije araboneye, anezeza umutima. Ibyo Uwiteka yategetse ntibyanduye, bihwejesha amaso. 10 Kubaha Uwiteka ni ukwiza guhoraho iteka ryose. Amateka y'Uwiteka ni ay'ukuri, niyo gukiranuka rwose. 11 Bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi, biryohera kuruta ubuki n'ubushongi w'ibinyagu utonyanga. 12 Kandi nibyo bihana umugaragu wawe, kubyitondera harimo ingororano ikomeye. 13 Ninde ubasha kwitegereza kujijwa kwe? Ntumbareho ibyaha byanyihishe. 14 Kandi ujye urinda umugaragu wawe gukora ibyaha by'ibyitumano, bye gutwara, uko niko nzatungana rwose. Urubanza rw'igicumuro gikomeye ntiruzansinda. 15 Amagambo yo mu kanwa kanjye nibyo umutima wanjye wibwira, bishimwe mu maso yawe, Uwiteka gitare cyanjye, mucunguzi wanjye. Zaburi igice cya 20 umurongo wa mbere. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. 2 Uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago, izina ry'Uwiteka ya Yakobo rigushyire hejuru. 3 Ikorohereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguha imbaraga ziva i Siyoni. 4 Yibuka amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje. 5 Iguhe icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. 6 Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka usohoze ibyo usaba byose. 6 Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. 7 None menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. 8 Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarasi, ariko twebwe tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. 9 Barunamye baragwa, ariko twebweho turahagurutse turema. 10 Uwiteka akiza umwami, kandi udusubize uko tukwambaje.